Kida Magic. Abonye imana bwa mbere na nari ndi muri douche ndi mu rugo iwacu ibutara pan hani Kigali kuko mvuka ibutara. Nari ndi muri douche bisanzwe endanyerera cyane akaguruka eta kamera nkakiyindukije. No guhaguruka nyine birananira marama kanya nicaye muri douche nyereye. Aho ngaho nese mvuga ati ahana akaboko k'Imana handi naho nubwo nakoze accident. Imodoka nari ndimo bus yagonganye n'indi bus hapfamo abantu benshi cyane nabwo nyine mbyutse ndavuga akanga kana akaboko k'Imana kandi ndasenga cyane ariyo y'inkovu iri hano yego ndasenga cyane rero akenshi byagiye kumbaho mbizi yego hashize nk'igihe kingana gute inkora iyi accident nayikoze mu kwa 12 muri 2022 saa 9 za ninjoro habura gato amasaha make nk'umwaka urangiye hari Josiane nibicyo usanzwe wanga mu buzima busanzwe ariko wemera kubikora muri acting kugira ngo bibe isomo kubareba movie uburaya yego hari nka scene twakinnye abasore bose dukina n'abatonze umurongo ba digidigi none hariwe komisiyoneri ahagaze ku muryango ubutumwa bwinshi ku bantu ariko nyine ntago mbikunda yego mu buzima busanzwe ubwo nk'umusore mukundana bifata gute yari kundeba abari proud yanjye cyane ari proud cyane arore nakinanye ubwoba yari rore nakinanye na papa Sava n'ubundi noneho twakinye nyine ari nge nawe tumeze nkaho twari turyamanye noneho mama Sava akaza kudusangana nyuma papa Sava akahita avuga ko nari ndi kumwe na Manudi nakinanye ubwoba kuko nyine sinzi ukuntu nabigusobanura ariko gukinana nawe turebana mu maso usanzwe ukunda papa Sava gura ikibanza Kabeza munsi y'isoko na Rubirizi miliyoni 19 kugera kuri 38 Bugesera miliyoni 2,800,000 Nyamata utombore ikindi ishyura mu byiciro na miliyoni 6 Maranyundo bigereho na Marshal Rio Estate Chita Magic reka ngusuhuze nguhe ikaze mu kiganiro cyacu nizere kumerewe neza uyu mukobwa uri kureba uri mu bihe byiza guha ikaze wowe rero udukurikira uri mu Rwanda nawe udukurikira uri hanze y'u Rwanda by'umwihariko bantu mukunda Cheetah Magic nizere ko muri amahoro natwe tumeze neza twatangiye weekend turi kwenjoyinga turaryohewe turi mu bihe byiza nizere ko namwe ariko bimeze abanyarwanda mudukunda barundi mudukunda abanyamurenge mudukunda abametisi bo muri East Africa bagenzi banjye nizere ko muri bon uyu munsi mbazaniye umutumirwa udasanzwe n'ubwa mbere akoze ikiganiro niyo mpamvu muri kubona yari sharp adafite isoni ndakubeke urambeshye cyane benshi busanzwe mumuzi muri sinema nyarwanda musanzwe mumubona mu mafilimi hano mu Rwanda nguha ikaze Josia murakoze Cheetah uri mu bihe byiza byiza cyane urimva gute nonaha ndumva meze neza nishimiye guhura nawe nanjye nishimiye ko ngiye kugirana ikiganiro nawe ni nabwo mbere ryo gukora interview yego musanzwe mumuzi muri movie industry muraza no kumumenya mu bindi bintu akora byinshi ntabwo nzi ko na fashion ayibamo reka ukuntu yambaye uru rukweto rwe kuzamura ukagera hejuru ukuntu agaragara arasa neza pe murakoze cyo bita beauté naturelle hariya niko bavuga yego sasa bavuga naturelle cyane naturelle bavuga iki naturelle merci beaucoup iryo rukweto gutya kwa kandi babigenza gatire wamubonye ameze fresh afite ibintu byinshi akora bitandukanye nabyo mwe mwe mubona cyangwa musanzwe muzi n'uburyo musanzwe mumutekereza gusa ngiye byo nabonye ashaka ari umukobwa witonda cyane njyewe namumenye ku izina rya Madudu izina Josie sinzi niba muri Father's Portrait ni Josie oya ni muri Father's Portrait ni Betty muri ishusho ya papa hanyuma rero nguhaye umwanya wibwira abantu bari kukureba none ahangaha murakoze cyane amazina yanjye musanzwe nitwa Umubyeyi Josiane ariko nkaba nkina nitwa Madudu muri Papa Sava yego wagaragaye muri City Made nagaragaye muri City Made ngaragara no mu ishusho ya Papa Father's Portrait yego uracyari umukobwa yego ndi umukobwa ufite abana bangahe ndacyari umukobwa aho ari ibintu byose ndacyari umukobwa nta mwana mfite uyu munsi umaze gukina filime eshatu yego amakinamico
Oya ntago ndayakinamo. Josiane tuzi muri Papa Sava rero, tuzi kuri screen. Ngiye hari ikintu nkuzi pe. Nubwo ndi cyabindi ndi gutekereza. Gute tita. Cyabindi badigidigi bagukoreye. Birangira batishyuye. Nibiri yange ndi gutekereza n'abandi bantu babafana bawe. Ushaka kusanga ibyo barimo? Yego. Ariko mbere yuko wenda tugera mu bya filime, Josiane n'umukobwa uteye gute mu mico ye, umukobwa uhize amashuri angahe, aho tuyeho ndabizuko ni muri Kigali. Okay, murakoze. Josiane n'umukobwa utitonda cyane, udakunda kuvuga, ariko nane nshobora kuvuga bitewe n'abantu turi kumwe. Iyo nahuye n'abantu nkaba comfortable dutera story cyane, ariko iyo mpuye n'abantu bundi bushyashya mba ndishaje. Abantu bashyashya muhuye bwa mbere? Mba ncecetse cyane. Ngiye ko rwa mbere duhuye nkabona n'isoni. Aba urumva noneho nkaba ndi umukobwa ukunda koga, nicyo kintu cya mbere nkora iyo mfite umwanya nkumva ndi gukora ibintu nkunda. Cya kabiri nkaba nkunda gutwara skate. Nkunda natural thing, nyine nkunda ibintu byose byerekeranye n'ubunyabuzima. Yego, ibinyabuzima. Yego, umubiri wawe umuntu akurebye ndabona nta bintu bya makeup bya bindi birungo n'ibiki fondation uteri gishahura ukongeraho ikindi umuhondo shokora n'ibiki n'ibiki, inzara zawe nazo nuko nguko. Kubera iki nta bintu byo kwiyongerera ubwiza bikuranga? Icyambere ikintu gituma ntabikunda nuko mfite uruhu ruri sensitive. Mfite uruhu ruri sensitive, niyo nahindura isabune gusa bihita bingiraho ingaruka. Rero byatumye bihita bituma ntakunda na makeup. Noneho gusiga inzara nabyo ntabwo mbikunda cyane, ariko ari igihe mba nzifite. Noneho naba ngiye muri sinema aho ibyo bansa byo gukora nibyo nkora, kuko nko muri Father's Portrait nari nsize makeup cyane, amaseni yose nari mfite makeup. Yego, ariko mu buzima busanzwe ntabwo nzikunda. Hariya wari Slay Queen? Yego. Yikarongi? Ndibyo ngibyo. Amashuri bize hehe cyangwa hugeze uyu munsi? Na nize amashuri atandatu yose, high school narayirangije. Atandatu ni primaire? Amashuri yose. Amashuri atandatu ni primaire? Okay, nari nshatse kuvuga amashuri yose narayirangije. Cyangwa atandatu, atandatu ushobora kugera no muri troisième primaire. Ubariyemo creche? Nize primaire, niga secondaire, njya no muri aleve. Byose ndabirangiza. Nize tourism and hospitality. Ni naho havuye career ya yo kuba barista. Yego. Gukora production y'ikawa. Yego. Ehe. Wize tourist. Nafata short courses zo gukora ibintu by'amakawa. Wabikozeho nko muri hotel cyangwa resto? Nabikoze ari training, ntago nari natangira gukora neza, kuko nari navuze mbere yo gukora nyine mbanze mbe umuprofessionnel neza. Ubundi mbone kwita ntangira akazi. Wavuze ko ukunda ibintu biri natural. Na ubwawe uri natural. Murakoze. Umunyarwanda kazi uri natural. Mu bintu bikuranga mu buzima bwa buri munsi, wavuze ibyo ukunda, harimo na skate, uzikoresha mu muhanda cyangwa? Yego, mu muhanda. Ikiganiro gikurikiraho nibyo tuzashyiramo none. Uzahitamo umuhanda. Umva, uzahitamo umuhanda wifuza ariho tujya gukorera. Mu bintu ariko ukunda, ntabwo ngiye mu kundi pusi. Nkunda inyamaswa zose, byagorana gusanga inyamaswa ntakunda. Ariko niyo muba nako niyo niyo cyane. Harya buri ipusi izira nyamaswa ko umuntu abana nayo ayifite, uvuga iki? Ko mubana. Ko mubana nyine. Ubana ni pusi. Mubana mu nzu cyane. Ntabwo ari mu nzu gusa. Sijya rero statistics zawe se. Mubana no mu buzima busanzwe. Ipusi ni imbwa. Ipusi ni imbwa. Byose urabikunda. Ubikundira iki? Ni inyamaswa ziri royo. Ziri royo kandi ni ikintu nyine mubana ukumva wenda nta bandi bantu bahari, akenshi bakunda kuba bahari ukumva nyine nta rungu ufite, nta guri wenyine, zirabanisha. Yego. Mujya muhura n'abantu bakunda ibyo mukora, umuntu ugukunda, umuntu kureba kuri screen, uri gukina muri movie? Turibana kuri Papa Sava cyane, kuko wenda benshi duhuriyeho kuba ariyo wenda twakubonyemo kurusha wenda izindi. Abantu muhura umunsi ku munsi usanga bagutekereza gute? Abantu duhura akenshi bakunda kumbwira ko bankunda. Noneho twahura ntuje nyine bakibaza se ko akenshi uba uri umusazi nyine, ukuntu tuje bimeze bite, bakanambaza nibyo ngibyo akenshi bakunda kumbwira. Hanjye ubona nzi ko utwite? Aka kanya se iravutse? Aka kanya ubu ngubu namaze kubyara, yagize amezi icyenda n'igice. Oya, amezi icyenda ntabwo yari wowe.
Amezi wowe yarameza 5. Yarameza 5. Wowe nameza 5. Eh iriya ni filme ni role twemo dukina. Urumva nyine irangi itongera ukaba wowe. Yego. Abantu batekereza yuko kuri ukina muri movie wirekuye cyane kuri ukina umeze ari nako mu buzima busanzwe umeze mu mico ugaragaramo uri gukina filme ni ibihe wanga ari kugaragaramo nka character kubera ubuhanzi umbajije nkande nk'amadudu cyangwa Josiane byombi umubyeyi Josiane nk'amadudu character nkina ndayikunda kuko ni ngiye nyine niwe maduduri niyo character yanye ndayikunda ariko Josiane we atandukanye na madudu cyane nta nano bahuriye n'ibiki wanga mu byo ukina nta na kimwe nanga kuko nyine madudu agomba gukina ndi kuvuga hari Josiane n'ibiki usanzwe wanga mu buzima busanzwe ariko wemera kubikora muri acting kugira ngo bibe isomo ku bareba movie uburaya yego hari nka scene twakinnye abasore bose dukina n'abatonze umurongo ba digidigi none hariwe commissionnaire ahagaze ku muryango ubutumwa bwinshi ku bantu ariko nyine ntago mbikunda yego mu buzima busanzwe ubwo nk'umusore mukundana bifata gute yari kundeba abari proud yanjye cyane abari proud cyane kuno isu confirma ko hari ubundi nibyo bikomeye abari proud cyane bwa mbere utangira gukina amafilime byarakugoye kwireba kuri screen numvaga ndi excited kuko filime ya mbere nakinnye nayikinanye na Manodi turi ahantu ku kiraro numvaga ndi excited nshaka kwireba nshaka kumenya ukuntu bimeze yego umuntu akurebye bwa mbere bigaragara nkaho ugira isoni yaba ari character yo gutinya abantu cyangwa ni kuteye bya bindi bisanzwe ubusengira isoni cita ku kigero gikabije sawe kuri kamera bazuminge abantu birebere ariko ntago ari nyinshi ntago ari nyinshi cyane ni nkeya rero ugira isoni nkeya ntago ari nyinshi ntago zikabije Josiane bize tourism akaza kuba wenda ntabwo nabakora iyo final destination kuko umuntu akurebye muri age uri mu myaka nk'iyacu uracyari mutoya umuntu akurebye ni ukuri uri young mbese ntabwo uri munsi y'imyaka 40 ngenekereza kuri muri 20 combien ni muri 20 kugaraga muri 20 talent yo ishobora gutuma ukina ugaragara nk'umugore ishobora gutuma ukina ugaragara mu bintu bitandukanye byinshi ariko ubusanzwe ukabona ko nyine uri umukobwa w'umunyamujyi ariko ukiri mutoya uri umukobwa wakuranye izihe nzozi ese ibi by'amafilimi urimo uyu munsi nibyo bintu wifuzaga kuva kera cyangwa ariko wowe warasohoye nk'indirimbo uri umuhanzi nakuze numva nshaka ikintu cya mbere numvaga nashakaga kuba nakuze numva nshaka nko kuba nk'umumodo numva nshaka kuba umumodo nerekana imyenda apana aba fashion nyine aba modo kuno baberekana ibintu by'imyenda gusa by'imideli numvaga ari byo bintu nshaka kuba byo kandi nano numva nshaka kuba umustari nshaka gukina filme numvaga nkunda filme cyane ariko yego nibyo inzozi zanjye zimwe nizo ndimo nibyo ndimo ibindi byo sinzi ukuntu byagenze n'ibindi byo igihe cyo cyabyo kizagera kuva atangira gukina amafilime muri wavuze akantu ka karakta y'uburaya kuko ugakinye kenshi ubanza wenda ari uko bigaragara ko ubishoboye ukina ntabwo nta kibazo ubishoboye ukina ariko ntabwo ari kuteye kuko ubaye ari kuteye nta n'ubwo warabona n'umwanya wo kujya muri filime muri filime yitwa Ishusho ya Papa ni filime yafashije iki kariyeri yawe ni filime ya Zacu Entertainment ni filime yagufashije iki nk'umuntu ukunda gukina amafilime Ishusho ya Papa niyo filime ya mbere nari ngiye gukina tumeze nk'aho tugiye kure y'umujyi tugiye gukampinga turaba abakinnyi bose tuzakina tuzaba turi ahantu hamwe tubyukana twirirwana dusangira ikintu cya mbere byamfashije ni communication no kumenya kubana n'abantu benshi bafite characters zitandukanye ikindi cya kabiri byampaye experience of course nk'umukinnyi nishimiye cyane gukina mu Ishusho ya Papa yego aha ukinamo cyane cyane season ya mbere nyera niyo nabonye season ya mbere n'iya kabiri nizo ugaragaramo na cyane abantu bazi stories za Karongi na Jean Luc bagende bare baraza kukubonamo muhagaze ahantu ku muhanda muteze mwijuru
urumva ibyo byose ryo gukina ariko ko byaje nakose hari ibigora umuntu uri rw'amaranga mutima ushize nganira na Papa Sava n'ubu ngubu tumaze kuganira kenshi akunda kuvuga ko mu gukina hari igihe umuntu avuga ati iyi role mwongere mibi cyangwa muvane mibi kugira ngo bigende neza kuko nabonye Papa Sava mukunda gukina cyane amagambo ama dialogue kurusha ibikorwa nk'urugero niba ari icyo gikorwa wenda cya digidije ari kwishyuza abagabo bari kwinjira mu cyumba ubafasha basohoka basohoka Papa Sava arambiye ngo buri urusaku mwirinda ko ruzamo sibyo urusaku n'ibindi bintu bigaragaza ihohotera n'ibindi bitandukanye wowe ni iyihe role wakinanye ubwoba muri Papa Sava Arore nakinanye ubwoba yari role nakinanye na Papa Sava n'ubundi noneho twakinye nyine ari nge nawe tumeze nkaho twari turyamanye noneho mama Sava akaza kudusangana nyuma Papa Sava akahita avuga ko narindi kumwe na Manudi nakinanye ubwoba kuko nyine sinzi ukuntu nabigusobanura ariko gukinana nawe turebana mu maso usanzwe ukunda Papa Sava oya nta ari byo nshatse kuvuga aya urumva rukuntu bose yewe umukunda se ko muzi arukuntu bose wumwubaha unamutinyamo rero gukinana turebana noneho mukoraho nyine urore nari mfite yabanje kunteramo ubwoba nyuma ariko hashize akanya ugomba no korosha amaso yego ariko hashize akanya tugukina noneho nyimita ninjira neza muri character yego aha nibyo byakugoye yego iyo bakinye utuntu nka turiya rero cyane cyane ko muri comments abantu bagomba kugutuka ahatima dudu rwose umukobwa witwara gutya ntibikwiye ko mbo uyu munsi aha amafilime yo mu Rwanda ageze abantu bamaze guhinduka mu mitekerereze ubona ko ubuzima busanzwe babona ko ibintu bisanzwe ariko ari abantu benshi bitashobokaga ko ushobora kumvisha ko uwo muntu atari indaya koko umuntu ubasha guseduza umugabo gutya akamubwira ijambo ryiza akarerembura amaso kuvuga bikamunana atabantu kandi urumva abari ibinundi bipanze ni hero rewo yagushimishije noneho iyo wakinyuka ryoherwa Papa Sava subundi zose ko zinshimisha ubu nahitamiye zose ziranshimisha Nundi wasanga ari nk'izotsa byangora guhitamiye wasanga harimo akantu ko mu cyumba Nubundi zose ariko nyine zose urumva sene ya mbere yanshimishije ni ya mbere neza ya mbere nakinye bwa mbere muri Papa Sava kuko niyo yangize madudu rero niyo yonyine nshimishije niyo ya mbere yanshimishije kwikinamo rero nka filime wowe ubona byarahinduye iki mu nzozi zawe cyangwa mu byo watekerezaga byatumye ngira ku nzozi zanjye zo gukina filime ikindi hari nyuma yakuriya tuba turi gukina iyo ugeze hanze harandi mahirwe nyine ubona umuntu akavuga uriya ni madudu ke dushobora nyine gukorana ibintu ibi ku ruhande nyine bishobora kuguha opportunity yo kubona kandi kazi cya kindi kintu wakora yego hanze rero ufiteganya gukora business yazonye ugakora nini biri hanze y'ubuhanzi ibyo ukina byo mu mukino ni inyigisho n'ibindi ni ibintu wigeze ugerageza ukiri mutoya nko muri za secondaire cyangwa ni ibintu byaje nyuma noneho tubwire ko byaje muri secondaire twajyaga dukina ibintu bimeze nk'amafilme kumwe baba bagiye umwaka ubugiye kurangira bari gutanga amabiroti urumva nari muri mode ya y'ubu fashion nkaba ndi no mu bakinnyi ba filme nyine kumwe mwakinaga ibintu by'ababyeyi n'abarimu yego nabikinnyo ariko hari n'igihe hari groupe yigeze kuza ku ishurano nigaga muri secondaire nigaga mu wa kabiri secondaire baza baje gukinisha abantu filme naho bamera nkaho badukoresheje casting turakora tujya n'iyo filme turanayishootinga ariko nyuma tumaze kuyishootinga ntago twamenyana byarangire ariko iyi soka ari kuba nka filme ya mbere nakinnyemo Ibi bintu byo mukora munsi ku munsi sibyo byamaze kuba imyuga kuri bamwe cyane cyane cya mbere gikomeye nuko ari ibintu mukunda uteganya kuzakora nka filime ivuga ubuzima bwawe ivuga ubuzima bwanjye yes ku buzima bwawe oya ntago numva na ntago mfite gahunda zo kwisohora ahubwo hari indi yindi numva nshaka kuzasohora ubundi buzima imeze gute Ahubwo ntago nayikubwira. Nakugira igitekerezo. Uzagufasha kumbwira nese nge nkora script. Ni filme y'umwe mu buzima bw'abantu twakoranye. Rero niyo hari agace gatonya.
Yego. Okay, reka ntegereze wenda bizaza. Ni muri uyu mwaka. Uri kwiteganya ko ndi kubiye ninzozi nshaka kuzagera. Mhm. Ninzozi ushaka kuzagera Imana izagufasha bikundi. Mu buzima bwawe hari ukuntu umuntu anyura mu buzima. Yego. Bukamwereka ko Imana ibaho. Ukamwereka yuko hirya y'ubuzima biba bitakunza ari ibindi bikunda ari naho kenshi tuvana motivation yo gukomeza kubaho niba ari ukwiga ugakomeza ukiga niba ari gushakishwa komeza gutyo na gutyo ni ryari Josiane yabonye Imana mu buzima bwe hari habaye iki nabonye Imana kenshi ariko hari hano habiri hingenze nabonye Imana nabonye Imana bwa mbere na nari ndi muri douche ndi mu rugo iwacu ibutara pantane kigari kuko mvuka ibutaye naye ndi muri dushe bisanzwe endanyerera cyane akaguruka eta kamera nkakihindukije no guhaguruka nyine birananira marama kanya nicaye muri dushe nyereye bahunga nese mvuga ati ahana akaboko k'Imana handi naho nubwo nakoze accident imodoka nari ndimo bus yagonganye n'indi bus hapfama abantu benshi cyane nabwo nyine mbyutse ndavuga akanga kana akaboko k'Imana kandi ngenda senga ndasenga cyane ariyo yayiye ariyo yinkovu iri hano yego ndasenga cyane rero akenshi byagiye kumbaho mbizi yego hashize nk'igihe kingana gute inkora iyi accident nayikoze mu kwa 12 muri 2022 saa 9 za ninjoro habura amasaha make nk'umwaka urangiye Waruri mu rugendo ruva mu majepfo? Yego nandi oya nari ndi mvamva mu Rwanda njye muri Kenya twayikore muri Uganda. Eh biteye ubwoba. Hafi ya hariya pastor yapfiri. Pastor Theogene. Yego. Ni mu gisho cyambarara cyane kabare. Ntago bice byaho mbizi neza ariko twari hafi abantu bahazi twari hafi kuko kuva aho hantu twakora accident tujya kuri private hospital twagiyeho yitwa Muhanga. Twahamaze twagiye nk'iminota hafi nka 45 almost 1 hour tugira aho kuri ibyo bitarumva twasubiyeho inyuma yego muri Kenya ni naho warahabaye ndahasura ntago nahabaye igihe kirekire ariko njyayo yego kanakuze se kandi harimo agace mbere yemeye cita gututanze ni muri Nairobi yego Nairobi umbwira karitsiye nusanga ntayizi sha Itumbwira mama yawe. Ni muri Nairobi suba oya. Duhimbe umbwire. Ngiye gureka tubyihe. Ahambwire je hambwire, hamushaka gusanga ntahaze. Ahubwo ngiye ninge utahaze. Ahambwire. Ntabwo mazi neza. Nshite ningaruka nzahakubwira. Niho ba. Gureka ritsemba ndi. Niho ba. Eh hari famiye ya mama ni hiri akenshi ntabwo. Nabajije ngo niho aba. Inde. Eh? Inde. Josie niho ba. Sobaze kuvuga ngo yego se. Eh? Oya nta kintu kimwe nemeye. Uduce tw'abanyarwanda baba mu hariyo twinshi ni za Kilimani. Kilimani yo ni nini cyane. Harahitwa za Umoja. Za ahitwa za Kasarani. Ahitwa Kawangware. Ahitwa za Kikuyu. Za Kabete. Ni hamwe muri aho ngaho. Kirezeri bari muri Kisumu. Oya ni hamwe muri aho. Kirezeri bari Kisumu. Ariko niwe muri aho ngaho. Naho nga ni hamwe muri aho ngaho. Cyangwa se mu miji. Ni hatatu hambere ubanjije. Niki wenjoyinga muri kira gihugu? Ni enjoyinga climate yao ndayikunda. Iyo mpagiye mpagaruka neza meze neza kuko nkunda winter. Nkunda winter akenshi nkunda ko hajya atari summer time. Yego. Rero ndakunda nkunda abantu baho. Hari ahantu henshi ho gusohokera ibintu byinshi nkunda nyine niho biri. Kuri social media zawe umuntu rebyeho ngo ndavuga Instagram kuko izindi gye sinzireba ni ugira TikTok ubwo yo naba natakaye simuri ya TikTok nge TikTok ni urubuga rw'abagore abakobwa n'abana oya n'abasore babo n'abandi bajya kumera gutyo eh ku TikTok uramutse utigize bijyanye no kwiteye ntabwo wayikoresha yasubira ibintu bya challenge ko kubona nabishobora Ndiyo kora challenge nka subira mijwi cyangwa nka byira indirimbo. Eh byaba bisekeje. Ubwabyo byahita bibakomeye. Na TikTok sinzi ibintu biberaho kabisa. Ngiye mba numva ari nko mu kindi gihugu. Ariko Instagram yawe bigaragara ko ibintu bijyanye no gupostinga abasore ni ibintu utajya ukozwa. Bivuze ngo nta na rimwe nabona umusore mukundana. Kubera iki uhisha privacy yawe cyane cyane y'urukundo? Ntago navuga ko ari ukuyihisha ariko akenshi nyine hari ukuntu ureba ukavuga se iki kintu mbaye nkishyize social media cyangwa cyashyize nyine ni iki cyapfa
ugasanga kukitashyira nibyo byiza kuruta kukiyashyira. Ako ryo yishyizaho ikaronge, uyigira black and white. Yanjye. Yanjye foto yanjye. Azemere. Ahantu ku bwato. Shara ni ikaronge tu. Sanze ndee Yigoregese? Cita ture. Bare bumarana. Agari andiri babuba tu. Agari andiri mabuba. Ndee aha niho. Ha ha ndi hino. Ninde muna foto iyi foto? Aha hantu ntabwo nari ndi ntabwo nari ndi karongi aho ni igisenyi. Aha ninde wafashe iyi foto? Ni abashuti banjye twari twajyanye najyanye na group y'abashuti banjye. Ndakubaje umuntu umwe urumva Sandrine mureke ibya Sandrine se ngiye ko mbizi. Kuba nambujije no kongera kubivuga mu bantu. Sandrine mubaza twari dufitanye gahunda. Sandrine ararengana Sandrine nta kosa afite. Nyine nakubaje ngo ninde wafotoye iyi foto? Ni umushuti wanjye nari ndi kumwe na groupe y'abashuti banjye. Ahubwo ntabwo ari Sandri urebye iyi foto urabona ari groupe yayifotoye cyangwa ni umuntu umwe? Umuntu iyi foto ngo ni groupe yayifotoye. Umva ni byo bintu none ikintu gitangaje. Ni foto yashyizeho ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2024 yandikaho ngo got my mind on my money we made it god 2024 yego sibyo yego noneho ibindi byo reka mbendetse cita uwo ni wo mwaka wa mbere nari ndi mo celebra ko imana yanyongeye iminsi yo kubaho kuko nagiye igisenyi kuri 2028 like nyine nshaka kumara igihe ntuje uri wenyine. Oya ntabwo nange nyine ndi urumva ndi kumwe n'abandi bakobwa twari twajyanye. Ariko numvaga nshaka gusohoka kabisa nkavuga ati let me enjoy this life. Kuko nta wamenya nyine iyo wahuye n'urupfu rwa mbere mu gafacing. Wova nta kindi kintu ushigaho uretse kubaho ubuzima ufite. Yego. Sandrine ngo yari yasigaye mu biki? Sandrine ndakeka icyo gihe yari afite shoot. Yari afite shoot ya graduation. Oya yari afite bira bintu yari arimo byo mu ishusho byo muri ishusho TV. Sibyo? Uri kubeshya. Jose yano uri kubeshya. Uri kubeshya kuko. Yari afite dubbing. Yego yari ari muri dubbing. Oya dubbing bayigemeje ubundi mu kwa gatatu. Si mu kwa gatatu Sandri. Dubbing nejo bundi. Ehe, ko mukurikira ko mbyibuka. Cita. Ni Je kirageye ke Sandri ne muzi kuva kera. Ngo naramusize. Neza ugira Sandri ne mushyigikira ntamuzi. Ehe. Abahubwo yaguhaye ruswa. Umva. None se kubera iki uhisha umusore mukundana? Ntago muhisha cita. Wamweretse. Usanze atari ngombwa kumushyira. Wamweretse nde? Sasara muzi. Nanjye ndamuzi. Ibaza mu batanga buhamye. Utanga ubuhamya ntabwo mbemeye. Ntabwo. Nyine nk'umuntu uri muri social media, uri muri movie industry, hari impamvu wenda ikomeye uhisha cyangwa se nduvuga uti kambe ndetse batamuntwara. Sibyo? Ureba na biriya bizungereze mukinana. Uvuga uti none ko ushobora kurangirira mu marira atari ay'ibyishimo. Ese mbwira iyo boyfriend bamutwaye nabyo wumva umuntu agutwaye nk'uko batwara umugabo? Nyine doko ni huko ubaba ngo bantwaye umugabo. Ntabwo ndagira muri experience yo gutunga umugabo. Nta nubwo ndagira experience yo gutwarwa umuntu dukundana. Yego. Ubigenza ute? Baba bankunda ntabwo yagenda. Ntabwo yagenda. Kugukunda se birahagije. Byonyine. Nyine urumva ntabwo wamutwara. Gute se? Uwaba ari seri avuga ati ntabwo namusiga. Ubu bo muri kumwe no kuzageza keretse dupfuye. Umukobwa kwizera cyane. Cyane. Isomere ku mazi. Igihe umaze muri movie industry hari abo mwahuye, hari abo mutarahura uyu munsi. Ninde muntu wifuza kuzakinana nawe muri cinema? Kuko uwo ukunda we mwamaze gukinana. Yego. Ariwe Papa Savu. Nifuza kuzakinana. Mba numva nifuza nko kuzakina rimwe cyangwa nka kabiri kuri ziriya sene bansabi bakunda gukina z'abasirikare bari mu ishyamba.
mbambona ndi so excited. Mbambona nyine ufite ikintu bishimisha kandi nibazemo hano hano habaye harimo nkundi mukobwa nda kumera nka nsabe. Cyangwa uri serie cyane nka fan. Eh. Ikindi mba numva ni nibyo ngibyo. Mhm. Yego. Imana izagufasha bikunde. Kuko style uri gukina rwose harimo kare akantu k'icyumba kenshi cyane. Bizaba biryoshye kurushaho cyane ko nateganya guha abantu story irimo ubuzima bwawe numvise ariko ushaka kuyitirira umuntu aho ngaho nti hanuvuga ngo urumva ngo inspiration ngo nasigize ku mu best friend wanjye wese kandi abantu ngo society se wowe ntuyibona ugasanga ufasha ko ibintu byabaye kuri Sandrine ubikinye ari wowe sibyo ukinye ibintu byakubayeho ukabivuga ko ari by'undi muntu bigakururuka gutyo bigakomeza cyane Imana izagufashe izo characters zindi nazo zikomeze kuza na nibintu wize bya tourism nabyo bikomeze nizere kutorana nko gukomeza nko muri kaminuza yego ndabitegeye nibintu abantu ku muntu ukunda amasomo birafasha cyane ariko nkatwe tatwara yacikirije njye nageze mu wa kabiri kabisa kaminuza birangirira gutyo abiri 19 ko numva nzi ko ari giye wavuze ko warangije ntabwo nayirangije kuko iyo kaminuza ubwayo barayifunze Diga gahano muri Christian University hano hirya muri mass communication kaminuza ifungwa ndi mu kabiri bamwe bajya kwiga muhanga abandi bajya kwiga za Mount Kenya bitambivamo ariko yari amahirwe akomeye kuko byatumye niyegurira ubuhanzi neza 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 mu buryo bwuzuye uyu munsi hari umukobwa hari umugore hari umusore ukiri muto turebe ku bajene ushaka kuza muri sinema nyarwanda ufite uko ayitekereza umuntu ushaka gukina amafilime uyu munsi wamugiriye inama wamufasha iki inama namugira niyo ashaka kubikina abizi cyangwa ashaka kubitangira talent afite talent hari umuntu nyine hari umuntu uyumvamo impano erega kwiyumvamo impano ibihari cyangwa idahari cyangwa none ugerageza inama namugira nuko yakwa approachinga amahirwe yose yabone yatuma ajya muri iyo cinema either kwa attending ama casting no gushaka communication z'abantu barimo kuburyo nyine bamukomunika n'abandi bantu niko bigenda mu buzima ahantu utagira hari undi muntu wagufasha kwagera yego ni nk'ibiki wabonye bigoye biba muri cinema nyarwanda ibintu nagoye bya ibintu I mean sorry ibintu nabonye bigoye bya mbere muri sinema nyarwanda subone ibiki shacita ntabyo nta bintu biri mu bigo ikintu nyine kigoye ni ukuba wabona amahirwe yo kwikina nyine yo kwinjira muri industry ariko nta kindi kindi kirimo ndabona kigoye motivation yikura he wowe niba nta bigoye birimo nyine motivation ni iyi motivation nyikura ku bantu babigezeho like nyine njye niba mfite inzuzi nkavuge se niba nshaka kuba uyu muntu runaka none muri nge ni ngiyo ba wifitemo ahubwo ibigoye muri nge nyine nkatekereza wenda nk'umutima ukambwira wapi ntago uzagera wenda nko ku rwego rwa bahavu cyangwa ugere ku Rwanda runaka ariko none nareba bahavu nkavuga wow yabigezeho so why not iyo niyo motivation no kuba mbishaka cyane ko abenshi baratangiye mu buryo bugoye ariko nkamwe bona bayo bitagoye cyane ko niba uza muri filime isanzwe ikunzwe uri mushya abantu bagataho kumenya bakagukunda ntabwo ari uko byabyoroshye nabyo ntabwo byabyoroshye kuko hari ibyo mwigomwe niriya sura ubwayo sinari kubabwira ukuntu se muri Papa Sava usanga adaseba usanga adaseba abagabo benshi barimo uwo nyamakabutura yambika bandimbate naba pasteri kuko niba pasteri pasteri ntabwo ajya aseba pasteri hari filime yakinnyemo yambaye ikabutura uriya musaza ntayo byagenze hari uri yambaye ikabutura yambaye fime oya biriya ni ibisanzwe ni kuvuga yakabutura ramazani na ndimbati bambara bagiye kwiga nk'abanyeshuri umuntu w'umusaza kwambara kuriya umuntu w'umusaza gufatirwa mu tuntu nk'utwo ibyo byose ni ukubera yuko industry murimo irabaryohera ni industry murimo ni ibintu mukora mubikunze hari ibintu mushobora kubwira umuntu ngo abikine hari akavuga ati niba ari ibingibi turabashimiye mwakoze kwitanga ubwo naho ubutaha mu bijyanye na music nabyo bigaragara ko ari ibintu ushobora kubukunda n'uyu muhanzi mu Rwanda unyura amatwi yawe
cyangwa namaso abahanzi bose bo mu Rwanda ndabakunda ariko abahanzi ba mbere babiri nakundaga bitabye imana yo harimo Bravo na Jay Polly yego ako none ubindirimbo zabo sinzi umunsi ntago wapfa kurangira ntazumvise ako ubu ngubu umuhanzi nicara nkumva sha ni Bruce Melody nta muntu uramundutira nyine nabandi bose ndabakunda ako Bruce Melody na Ish Kevin Niyo bahanzi banje yego hanyuma gospel gospel ni Israel Mbonyi na prosper nkomezi sana buzindirimbo se inshura kuba nzizi ariko nyine atari Tari nkuko waririmbiza Mbonyi. Eh Mbonyi na ba Vestine. Mbonyi ho muri gospel ari banze. Niyandiri mugiye kuturirimbira ye. Ntago nayiri. Cyangwa se yo Bruce Melody. Nge ntago yazagira gusora indirimbo. Iyo Melody ukunda ni iyihe? Umwana ntago uri buririmbe. Zose. Indirimbo ya Bruce Melody ngunda ntago nayivuga ariko. Eh niya ni ngo Ugo sinduri ya makunga. Niye? Agatis? Oh ya. Ntago nayo. Kuri guhakana indirimbo z'umuhanzi ukunda. Nende Imana yaririmbye. Nge Imana yaririmbye. Nge indi se ngo urabinyegeza. Urabinyegeza. Nge urabinyegeza. Kazende nibyo. Nibyo ro cyangwa indirimbo z'abandi ndimo ndazica. Urabinyegeza. Rekazende. Urabi urabinyegeza niko yitwa ya Bruce Melody agati se ufiki nayo agati ntabwo navuze ko izindi ntazikunda zose ndazikunda ariko hari izo nkunda kurusha izindi nk'agati uyikundira iki kita ndayikunda indirimbo yiwe nkunda cyane ndiriya ndirimbo avugamo ngo ugenda byari birori iriya ndirimbo ntabwo yari yasohoka ihagiye asohoka kare agace rero azotsa agace ko ariko numvise avuga ko iriya ndirimbo izasohoka kuri album iriya mugenda byari birori ngo ni indirimbo yakoze ngo mu bihe byo kubura umubyeyi we mama ntekereza ko ishobora kufite n'ibindi bitero kare akantu nge numva ari gato kari acoustic ishobora kuba hari yose ariko ako twumva kuri YouTube ako twumva ni ni gato cyane ibaze ko none kuri YouTube bayise ngo umunsi ugenda do yingi yego sha indirimbo numva ukunda za melody nange ni bwo bwoko bwazo kabisa konyero za Caterina hariyo numvishe Bulldog atemera iriya ngo maze kuremba ire Bulldog yaravuga ngo maze ngo kuremba ngo kuburyo nguta ngo maso yawe ngo nta wundi ashaka kureba aravuga ati n'abakobwa beza bari i Kigali ngo nawe ushaka kureba atubaye umaze kuremba koko ntabwo waba ukiriho ko nyine ntiwaba ukiriho ariko kenshi nyine abahanzi barimba ibintu bidashoboka kandi tukabikunda ndetse nankumvishe Ben aremba ngo arasinzira ibitotsi akabibura kandi iryo joro ashobora kuba yarabyukijwe na aramuhesha gura sinzira ibitotsi ukabibura gusa ariko kunukura alarm ugashyiraho 10 minutes 5 minutes gurutse gurutse soda ibintu bitanu gurutse ngura sinzira ibitotsi ukabibura ntabwo bishoboka ngo wagize inzozi ngo ariko ngo ntiwasinzira gute ntabwo bishoboka madudu nkuko nabivuze age by number ariko gukura k'umuntu burya ni mu mutwe cyangwa se ni icyo amariye sosiyete imyaka ugezemo uyu munsi ni irihe somo ubuzima bw'isi tubamo bwakwigishije wasangiza abantu bari kukureba hari umuntu bigeze kubaza icyo kibazo atavuga ngo nanubu ndakiga abigeze kugiye kuvuga rya somo ry'ubuzima rya Kadafi rya Kadafi ryo ryari risekeje cyane ntabwo nari kubwira isomo ry'ubuzima mfite ntago ari rinini kuko ntago ndabaho ubuzima burebure cyane ariko isomo ryonyine nakuye mu buzima ni ukubaho ubuzima ufite uburyo bwose wumva buguhaye amahoro bugushimishije wumva ushaka kububamo nyine ububemo kuko you never know ko ushobora kubyuka wapfuye kandi ugasanga igihe cyawe kinini wakimaze uri gushimisha abantu wowe ukiyibagirwa
Rero numva ko isomo ry'ubuzima ari ukubaho kandi ukabaho uburyo bwose ubwo ariko bwose bukunesheje kandi bugushimishije. Yego. Industry urimo uyu munsi. Ni ryari wumva muri wowe uzagira ibyishimo bisendereye? Nigenzaba na icya mbere nigenzaba namaze gusohora ama movie yange nange ubwange ku gitsi cyanjye. Icya kabiri nko ngo umugihizo nziza nge staragiraho ikintu cyambere gishimisha ku mukinyi wariwe wese kuba ari gusinya contract cyashye. Nyine kwibona like uko iminsi igenda ishari kajya mu mafilme mashyashye nibyo byishimo by'umuntu wese wariwe ukina film. Yego. Nibyo ngibyo yitwa umubyeyi. Imana izagufashe ube numubyeyi makoze kuko ni ibintu benshi babifuza ari n'abatabyifuza ariko yego urabizwiye gahunda yaje ugashakana n'umugore ubera ati byo kubyara byo rwose singombwa let's enjoy life byo kubyara ni numva bindi mo nzakubwira umva ari ibintu byo bigutera amatsiko kuba izina rizaba ryo muntu kaba umubyeyi nyine yego bintera ubwoba ariko nanone bintera amatsiko niki kigutera amatsiko kwibona mfite umwana wanjye nyine ariko mpamagara mama ndabikunda cyane nyine hari mukuru wanjye afite umwana nk'iyo ndi mu rugo akana kiwe turi kumwe turi gukina mba mbona ari ibintu byiza ariko ngiye nyine ntinya mvuga biri no mu bintu bisanzwe bigutera ubwoba kwitekereza utwite no kubyara ikindi ni igiki ikindi kintera ubwoba mu kugira umwana oya mu buzima gerekanye ni kinyamanswa cyangwa ibyo ari byo byose inyamaswa kandi uzikunda hari nizo mu bana ikintu kindi kintera ubwoba ni ukwibona natengushye umuntu wangira icyizere cyangwa nanjye ubwanjye kwitenguha bintera ubwoba yego mu buzima iyi si tubamo cyangwa se tubamo ni ibiki bihangayikisha Josiane cyangwa bya bindi bigutera impuhwe ku kigero gikabije ikintu cya mbere kwibona umuntu ansaba simbona ikintu muha birampangayikisha cyane kandi binantera impuhwe kubona umuntu nyine cyangwa kubona umuntu ukeneye ubufasha nkaba ntari ku rwego rwo kuba namufasha nk'ukuntu mbishaka birambabaza cyane ikibazo cya nyuma iyi mpeta wambaye isobanuye iki nkunda kwambara impeta nazigabanyije uyu munsi kubera narinje mu kiganiro ariko ubundi mba nambaye nk'eshanu indi wavanyemo isobanura iki ibiri hano isobanura iki nta kintu na kimwe isobanura ni uko nkunda kwambara impeta gusa nta gisobanuro kindi kirimo nuko nzi ko izo brand imeze gutyo oya ndabikubwira nyuma y'ikiganiro Sandrine warabizi ariko ndabikubwira nyuma y'ikiganiro reka dushimire abantu mwakurikiye ikiganiro cyacu nizere ko mwaryohewe Josiane murabona ko yatinyutse ibaze umuntu usanzwe ukina amafilimu ariko akagira isoni bigeze ahanga reka mbashimire mwakurikiye ikiganiro mbere ko tuyekura Josiane igira ikintu ubwira abantu bari kukureba abantu bakubonye ubwa mbere ubu nawe uri kwireba nawe uri kureba iki kiganiro yego murakoze ndabakunda abantu bankunda nanjye ndabakunda mugende mu mfollowinge kuri Instagram yanjye na TikTok Instagram yanjye nitwa u Josia 77 na TikTok nuko nguko ariko ho ni rimwe 01 you Josia unyine u Josia rimwe kuri TikTok none kuri Instagram ni u Josia 77 ikindi nababwira ku bantu bose bazi ko bafite amahoteli abantu bafite ama coffee shop mwumva mukeneye ibikoresho ibyo ari byo byose byerekeranye n'ibyo bintu murimo mukumva mubishaka hari company yaje mu Rwanda ikora Kimironko yitwa Sheffield igira ibikoresho byose kandi igira na n'umuntu wabyo bakagira na garanti ku bantu bose babishaka mwakwandikira kuri email ya Sheffield Sheffield Africa yego makoze reka dushimire abantu mwakurikiye ikiganiro mukomeze kumererwa neza no kugira ibihe byiza Imana ibarinde weekend nziza mwese amakuru n'ibiganiro dusubire kuri Cheetah Magic